gusuhuza abashiki bacu. Hello, mwiriwe mute ndi kumwe na Mr. Amoris. Hello, hello. Ngena Amoris naratangira video ngiyi umuntu nshaka kubabwira ibintu naguze. Bashaka ngire ababyeyi ho inama ho gatoya kuri zino product dukoresha ku misatsi yabo. Ejo bundi namukoreye imisatsi atambaye. Unaraga no umwoza mumita mutwe yambaye. Noneho ikindi sinigeze muramisha hejuru amazi anyure inyuma. Nakoze rero none yazanye tuntu tw'uduheri, nawe rero uzabyitondere mu gihe uri gukora umwana wa musatsi, kuko nabonye hano ku maboko byajeho hari utuntu tw'uduheri dutoya. Ntabwo bifrave cyane ariko urabona ko yagize allergie bitewe na product, kuko ntabwo nigeze muhindura ibiryo nta kintu na kimwe. So reka tujye muri video yacu uyu munsi akona kari gaciyeho. Ibisanzwe buri mwaka umuntu agomba kujya muri vacances. Ntabwo n'abategeko ariko biba byiza unajya mu vacances. Ndashaka mbabwire ngiye hari ibyo nakoze mbabwira kuri shopping, sinzi ko nabivuzeho nihuta cyangwa se ntasobanuye. Ngewe ntabwo ndi umuntu wo muri kujya mu isoko nagiye guhaha nongeye ndasibigeje mu rugo sibikunze mbisubijeyo. Ngewe ngurira online, niho hantu ntahira. Papa gabanya gatoya shige katugabanya gatoya, murabyihanganira pose nshaka kwanira nubwo kibyuka. So hari udukoresho two mu rugo naguze dukeya nyine nashaka mbasangize, nawe nubona ari twiza nawe uzatugure, kuko byinshi iboneka online hagiye bigenda mu isoko ntubibone, kandi iyo market ushaka ugasanga ntabwo uri kuyibona mu isoko. So reka mpere kuko ibyo mu rugo ndabona ikato ni kinini, reka mpere kuri aha ngaha. Harimo ibyo nagiye mpambura ndeba kugira ngo nze kuza kubereka bitagize. So urumva sama iregereje, umuhungu yarakuze ubu turi mu myaka 2, rero unatekereje kugura utuntu tw'udukabutura tworoheje, ntabwo ari imyenda myinshi cyane. So mpahira kuri Lounge by Zalando cyangwa kuri Zalando, kuko harimo amamarke menshi atandukanye. Ose, C&A, Only, yindi nizi marke nyine ziri big. Harimo za Steve Madene, hariyo brand zose zibaho urumva. So rero tukabutura nabaye nguze dukeya muri sama azabe yatsabye. Mbona n'utuntu twiza kandi n'ukuri kuri make ukabona marke yawe nziza, ukabona umwana wawe yambaye akamarke keza, kandi ntabwo baba biri basa bose n'ukuri. Ariko iyo unagiye muri C&A hari usanga umupira nambaye ngiye gushaka umusanze n'umwana we niwe yambaye. Rero iyo ugura online hari ukuntu utumarke nyine turi dusa nka turi unique ukuntu. Hano bitegura ka vacances seri uzashaka kuno valize. Twamuguriye akavalize, hari ukuntu tuba dufite nka valize nini ukanashaka gukurura imurusha ibiro. Murana akavalize keza gafite amapine 2, ushobora ugatwara gutya ugateruye cyangwa se ugakurura hano then ukagenda. Ntago ku mwana ntabwo ushyiramo ibintu byinshi, ushobora nk'amazi yo kunywa n'urugero cyangwa udufruwi twenda dukeya, nawe akumva ko ari muri mood ya vacances. Umusore wanjye n'utwo nabaye nguze ariko ndacyagenda mpaha buhoro. Naguze byinshi, ibi ngibi nibyo nahisemo. Hano harimo ibyo nzasubizayo, murebe namwe nk'inkweto ibyo nababwiraga. Iyi ni marke ya Jordan, muri kuntu agakweto keza ariko malchance kambanye gatoya kandi kari kuri sales nini pe. Inkweto nk'ibira 50 ugasanga iri ku 50.
ntabwo rwose ntabwo uba wagize kukagumana ko kumva urwara ahangaha rurafata akanga kandi agasubizayo. Ariko ibi ngibi byitwara yo kumva nahashye akabutura rwose ugasanga bagashyize ku mayero makeya, kabamba akamake kawe keza nagakunze. Ni training ni same mark, bana ni training nziza, ni ipantaro imeze uku. So nimura twatabye muri sama muzamenya tuba twahahiye, ibindi nibyo nzasubizayo nta mpamvu yo kubibereka. Hari n'akagakweto uri kukabona, marike yayo yitwa gutya. Reka mvanemo iyi karito nyibereke. Ibindi nzabisubizayo, ibyo nzagumana biraguma hano. Reka nari ikindi katono kinini kirimo ibintu byo mu nzu, ugasanga umuntu yambaye akamarike keza. Wahahiye hehe ngo biri very expensive? No, siko byose biba very expensive. Ndere kino gikati ukuntu kingana, ko nagize amatsiko rero ngo ndebe niba byose byuzuye. Ariko reka mbifungure. So hari ukuntu ufite nk'abashyitsi. Ikindi iyi ngiyi ni toast, toastinga umugati. Ikiza cyayo itostinga rimwe imigati ine na kabiri amafaranga makeya kandi ari marke nziza. 7 ati why not. Hari ukuntu ufite abashyitsi ugategeza round imwe uko tugaturi dushira round ya kabiri ugasanga sije ko na lifte nari mara igihe kinini, byari ngombwa ko mpindura iyindi cyasa. Nguko ukuntu imeze, ni muri kala ya silver, ni nziza cyane. So nayo ni marke imwe nabonaga nyine ibiciro babihananuye, ndavuga reka muri udukoresho dushya two mu gikoni. Abagore no gushopinga, abagabo bacu mujye mutubabarira. So nuko nguko imeze, nayo ni muri kala ya silver, ikaba izananye n'iki cyo guterekaho. Ko gushyiraho ntuza yo guteka cya ipapuro nyine dukoresha mu gikoni, twishe papiya. So kameze gutya anye, nuko kameze. Hariho n'akandi gapfundikizo nuko kaje bimeze. Akangaka akangaka ushyiraho nk'ironji kwa kuntu umwana arwaye nk'inkorora ukeneye nka juice yonyine udafite ukuntu ikamura neza, ushyira hano ugashyira ku muriro, then ukagira gutya juice ikazamo hano nk'uko bari kubikwereka ku ifoto yayo. Okay, so akandi kanyuma ko mu gikoni ni akangaka. Hari ukuntu ufite za petri, noneho hari ukuntu ushaka gukora ka decoration nkanjye, hari ukuntu ushaka gukora ka decoration nkanjye ukunda guteka. Murabyumva, ubigenza gutya, bigira gutya. Okay, rero nuko nguko kameze. Ni ahantu rero nibyo na hasi hakaza n'akagakanzu ko ntago nagafunguye. Reka ndebe ukuntu kameze, nimbona ari keza ndakanyipima mbere ukuntu umeze. Wow, gafite umubiri mwiza,
ndaje mbere ukuntu meze. Swandaje. So guys, muri kumbona? Agakanzu keza. Marka yo ni Gap. Namoza ari kuza anyambira. Yes, papa. Oh. Si keza? Nidura nagatsapye mbamye ahanagahahiye. Uri mu kazi wakira abashyitsi mu byubaro byabo wikwije. Agakanzu keza cyane. Ngiye kugerageza iyi ntuza yacu cyo migati ndende ukuntu imeze. Muri kubibona. So hano ushaka kugeza kuri 5 hano. Reka tugerageze dushyire imigati turebe. Ndashyiramo 4. Iyi ngiyi ni 3. Ndebe ukuntu bimeze. Ibaze bidakoze. Nahita nyisubizayo. Reka nicomeke. Ngiye gushyira kuri 3. Mite nkanda hano. Ndebe. So byari byancanze. Nakandaga ahangaha akazamuka aka. Nkibaza ukuntu byagenze kumbe nayicuritse. Nagomba gukanda kuri akangaka k'inyuma gutya. Ubwo ransakuza kuyicurukura ni kuyihindukiza. Tutatajya gutuma umwotsi sinba muri kubona. Imana ifashe ibikora neza pe. Ariko makarasa neza. Aha. Wow. Murebe. Nari nashyize kuri 4. Shaka imigati imeze neza ikazamukira rimwe. Ikintu bita ukora iyo ugize gutya ushobora gufata nka yindi ya migati minini ukahita uvugutirika amenyishyize hano hejuru igume ishyushye se cyangwa you know katiyo kwera vasa koha yacu iriya keto. Reka n'imigati ndaje nyisige ubundi nyirire. Rero nanze gukura kano gapapuro in case igize nk'ikibazo no kuyihambura ikintu ku buryo natanye subiza binyoroheye. Nari nashyizemo amazi umva muri ukuntu kari chic. Haterekaho then kaitukanda. Wow. Muri kubibona? Reka turebe ukuntu abira. Set maximum. Amaze agarukira ahangaha iki ngiki ntabwo ari umutako. So ndaje mbere nyine yabize ukuntu biba bimeze. Banakunze ukuntu hano ari glass ukatona kara y'ubururu hano. Ubururu hano ukabona ngo bisa nkaho ari mauve. Wow. Glass ukuntu. Si, kuna amazi aseruye. Akoze kubana nanjye mbese ahantu mwagura ibintu byiza ku mafaranga makeya. Ni ukuri Imana ibamere umugisha ndabakunda.